Bakazajya bohereza ibishirira baje babatera. Iminota 30, umurayi uzatinda kugera muri stade, igitego kizaba cyamaze kwinjiramo. Icy'umunota wa mbere, Aziz Bazane, cy'umunota wa mbere, nta mwanya wo gutinda ubu ngubu ngifite. Reka Cya turebe bintu kona. bafuhera. Kona y'ikipe ya Polisi, arayipasa Lage. Attention, Kirongozi ari musubizo. Lage arakazamura ibipfunsi, Paveri awukura amagoro mu Ararikoze. izamu. Attention, goal! Goal, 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 goal! Nsabimana Eric Zidane, kapiteni wa Polisi, mtoto wa Kacyiru ndani. Yemwe, yemwe, yemwe! Ndani, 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 ndani! Police! Ndani, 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 ndani! Eric Zidane! Moja, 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 ameshaweka ndani! Police! Polisi bakoze icyo bita gutera kona mu buryo mpuzamahanga. Lage aposhe kona, premier poteau, barayimusubiza, maze barisa naho ije iza mu kibuga Excel ku ruhande nkangaha, barengurira iva muri kona nyine, arayikaraga rimwe, ayijugunye neza mu biganza bya Pavel Nzira, ayikubita ibipfunsi, ariko Pavel akoze ikosa rikomeye. Ayikubise ayigarura mu rugo rw'amahina, ikosa ritari ry'umuzamu nkawe. Bari biragarutse, sobyamo n'umutwe umusore wa Polisi muremure. Hanyuma icyo akoze Zidane, akoze icyo bita connexion de la tête, ni uguhuza kabisa iyo mishinga yose yari imaze gukorwa, ahita akora icyo bita kuba coordinator mwiza cyane, huza imishinga ya Lage, huza imishinga ya Paveri, huza imishinga yari ateretsemo n'umutwe Lage Byiringiro ndetse na Eric Zidane, babateretsemo igitego cyiza cyane cya Polise. Polise 1 cya Zidane kuri serivisi zikomeye za Lage Byiringiro, ku busa bw'ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport 0, Polisi 1. Endelea na kazi, Laga. Arabicaraga Raga nyuma yo kwandagaza Sefu na Kabange na Yusudiyanye bose, arafata arahindanya, agiye gukavinga umupira utera nabi, nawe cyagukiranye neza umuzamu Pavel Nzira, arafata Byiringiro Lagarde Suza. Lagarde Suza kabisa. Left. Ariko ndashaka kumenya, iyo umutoza yamaze guhamagara ntabwo yakwisubiraho? Byarangiye. Oh, hafi, hafi, hafi. Kereka None se- kereka hagize ugira ikibazo ngana umutwe neza cyane ushaye Umusenegali ngo ni Yusudiyanye umupira, ndakurahiye. Umudefanseri mwiza cyane kabisa. Urabona yuko Rugangura Axel, iyo baza kuba baraguze abakinnyi bavuzwe, ndabakubwira ni batatu, ntabwo ari benshi. Utongera kubabaza abareba, byihorere. Ariko bro, none Iyo se nkuru we kubashengura imitima rwose. Rwose. Reka ndekeraho. Iyo nkuru rwose. Ndi kureba ufite Yusudiyanye muri defense n'uyu mwana arushamo ukuntu bakinana neza. Kabanga ari kabiri, ikaba Rayon Sport yari kuba yaratekereje ikagura. Gatatu yo ntuyivuge Oya. kuko Ikagura kuko ni amahano, ikagura. Bagashaka nimero 3 mwiza. Hanyuma ndakubwira abakinnyi babiri bibujije bo bari kubona umusore Sali. Ah, Sake. Sake, sorry. Joseph. Joseph Sake kuri 6, ndetse n'umusore wigereye muri Polisi Kenya, umuhungu wa ako wa musore Ariko sha, wawe. reka nkubwire reka mbabwize ukuri, ibi bintu narabivuze, abantu bagira ngo ni ibindi bintu. Wari Wenda urwango. baravuga bati ni amatiku y'Abanyarwanda, ariko uyu mutipe ntabwo muzi pe, ntacyo Urashaka dupfa. gukoresha ijambo rya Kazungu Clever. Ariko uyu muntu witwa musore Prince Michel, mana nyagasani, none se mu by'ukuri pe, Ari hasi. Uyu muntu umupira turebye igihe, none se umuntu udafunga baro, Aya ni fake, nta kintu. Baro ntayifunga pe, Ari hasi. ntatanga pasi, nta kintu na kimwe. Ubuse koko mwokabyara mwe? Nta kintu afite rwose. Rwose. Ari hasi pe. Tubyihorera, ariko ndi dore birahura n'ibyo wari uri kuvuga. Bari kuba bafite gatatu mwiza umurusha, noneho bakagira Joseph Sake hagati. Hanyuma bakagira n'umusore w'umuhanga, kandi n'ibyo wa mugani by'amatiku ngo anywa inzoga, ngo ni umusinzi, bati twebwe ntabwo twafata Tansere Monsengo, banga kumufata. Ubu yibereye mu Utazinywa ikipe se umurusha yo muri ni? Kenya. Yahagaritse APR bibiri, yibereye muri Gorilla, ihita yegera muri Kenya. Reba uriya mujama ari ufite Joseph Sake kuri gatandatu, ku munani afite Abedi, ku 10 afite Tansere Monsengo wabahembeye igihe, hanyuma ukaba ufite bano ba Basane ku mpande, ufite n'umwataka mwiza. Kuko Asumani nabyo na agomba Forunganye ikagura. Bagashaka nimero 3 mwiza. Hanyuma ndakubwira abakinnyi babiri bibujije bo bari kubona umusore Sali Sake. Sake, sorry. Joseph. Joseph Sake kuri gatandatu, ndetse n'umusore wigereye muri Polisi Kenya, umuhungu wa ako wa musore Ariko sha, wawe. reka nkubwire, reka mbabwize ukuri, ibi bintu narabivuze, abantu bagira ngo ni ibindi bintu. Wari wenda urwango. Baravuga bati ni ya matiku y'Abanyarwanda. Ariko uyu mutipe ntabwo muzi pe, ntacyo Urashaka dupfa. gukoresha ijambo rya Kazungu Clever. Ariko uyu muntu witwa musore Prince Michel, Mana nyagasani, none se mu by'ukuri pe, Ari hasi. uyu muntu umupira turebye igihe, none se umuntu udafunga baro, Aya ni fake, nta kintu. Baro ntayifunga pe, Ari hasi. ntatanga pasi, nta kintu na kimwe. Buse koko mwuka byara mwe. Nta kintu afite rwose. Rwose. Ari hasi pe. Tubyihorera, ariko ndi dore birahura n'ibyo wari uri kuvuga. Bari kuba bafite gatatu mwiza umurusha, noneho bakagira Joseph Mwana Sake we. hagati, hanyuma bakagira n'umusore w'umuhanga, kandi n'ibyo wa mugani by'amatiku ngo anywa inzoga, ngo ni umusinzi, bati twebwe ntabwo twafata Tansere Monsengo, banga kumufata. Ubu yibereye mu Utazinywa ikipe se umurusha yo muri ni? Kenya. Yahagaritse APR bibiri, yibereye muri Gorilla, ihita yegera muri Kenya. Reba uriya mujama ari ufite Joseph Sake kuri gatandatu, ku munani afite Abedi, ku 10 afite Tansere Monsengo wabahembeye igihe, hanyuma ukaba ufite bano ba Basane ku mpande, ufite n'umwataka mwiza. Kuko Asumani nabyo na agomba Forunganye. Asumani na Forunganye irere kubiryana. Singida ari gukubitwa, umukino ukaba urongiye ku isaha yanjye, haburagaho umunota umwe. Umukino umusifuzi Rurisa Patience Fidele akaba awurangije, ikipe ya Polisi igobotora Rayon Sport, Polisi yegukana amanota 3 ku gitego 1-0 bwa Rayon Sport. Félicitations kuri Polisi. Igitego cyatsinzwe na Nsabimana Eric Zidane, kapiteni wa Polisi. Fidele akaba awurangije, ikipe ya Polisi igobotora Rayon Sport, Polisi yegukana amanota 3 ku gitego 1-0 bwa Rayon Sport. Félicitations kuri Polisi. Igitego cyatsinzwe na Nsabimana Eric Zidane, kapiteni wa Polisi. Reka gushimira cyane, Rigani. Wakoze cyane, Axel, nanjye nagushimiye. Dushimira n'abo twabanye, dushimira Kagame Albert wadufashije ku buhanga bw'ibyuma.